mugoroba mwiza bakunzi ba TV1 nizere ko mumeze neza nizere ko ari amahoro gahunda zanyu mu byo muri gukora byose biba byagenze neza abari umwanya mwiza rero buri wa kane ku masaha nk'aya ngaya kugera ku isaha isa mayane igice ndetse na buri wa gatandatu isaha imwe n'igice dusangira Primus ariko tunaganira kuri ruhago tuganira ku mupira w'amaguru igihe turimo bakita international break ni kiruhuko muzamahanga biba bivuze ko za championnat ziba zahagaze ama club agaharira amakipe bihugu byabo akajya mu marushanwa agakina yaba nta marushanwa ategura cyangwa se ari kuba hakaba imikino ya gishuti ntago rero rumwe ariko ku Rwanda natwe tukaba turi mu kiruhuko muzamahanga ariko si kiruhuko kuri bose kuko ekipe y'igihugu y'umupira w'amaguru irimo gukina iri mu marushanwa yo gushaka itike yo kwerekeza mu gikombe cy'Afrika imyaka imaze kuba 20 turota gusubirayo ntago byari byakunda tugiye rero gusangira Primus tuganire ku mupira w'amaguru uyu munsi dufite amahirwe nanone asigaye imboneka rimwe ariko uyu munsi yabonetse bwana Gatete umugoroba mwiza Mugoroba mwiza w'ijoro jijije rituje ubujiji aho inyana zisubiriswa zanyana zirisha amataha abakambwe bavuganya nta vangura basoma basubira bisaba n'igisokuru kizima mu ruhumbira jana rw'imbaga idukurikiye mbavunyihobe mbahikaze ndo dacumbagira n'ubwoba inkubi rwanira ubugabo mutima utikunda gakunda abandi ubugabo buzanza atabushaka nibuhagera se ubwo ngubwo buzaza nta bushaka ariko nyine ubwo utabushaka ariko igihe wakwikanga nyine byakunze wabaye ubwo rero mu gihe nkubwiye ngo ndo dacumbagira n'ubwoba ntabwo ngira ko buzaza ubwo buzaza nta bushaka aho yavuga kuti ntago bizabaho by'ibyiho yo wago buzaza utabishaka se ubwo abuza utabushaka nese ari umuntu wimbwa bishaka erega buriya nico nakubwiye jari kajya witoriza nta mugabo ucurundo mu ruho ari ubugabo wibwa bishaka cyane abo wamenye umwe barahari benshi akavuga ati agahitamo akavuga ati jewe nkurikije zishingano bampaye ngomba kubahiriza ntazo nzubahiriza haye gatete ku kinyarwanda barimo mukubaganira gato ariko ntago najya kuburana nawe nizere ko rero mumeze neza abakunzi ba TV1 tujye kuganira uyu mugoroba ntabwo turi twenyine tujye kuganira ku mupira w'amaguru tuganire ku ikipe y'igihugu mugenzi wacu ngabo ndege ndabona muri muyisimburanamo turayisimburanwa aruruka nangiraninga kandi ni byiza burya ntacyo Primus itakugezaho iyo wabashije kuyinywa neza mu rugero kandi ukanywa wujuje imyaka byagira ubugira kabiri noneho ikaba ikinyobwa unywa ukabasha gusavinga kugira ngo ubashe gukatisha iyo tiki iyo hatabo Primus ntabwo ngabo yari mumenyekane yari bwurira indege ngabo rero ari muri butemikirere imugarura mu Rwanda turaza kuza kugaruka n'ubundi kuho yarari niyo mpamvu rero kuri uyu mugoroba ku bakunzi ba TV1 Rwanda nabazaniye umutumirwa ntabwo n'ubundi navuga ngo ni umutumirwa cyangwa se n'umukiriya muri ino bara yacu kuko mugenzi wacu Mahoro na Siri Primus urayikunda ariko nawe uko ngo ukozeho uko ari Primus ni Primus batoke uzi nkungugu arubugo ari yabo wicara mu bafana azi ngo buhoro buhoro ya ndo utuye amakuru se nasi meze neza ntabwo ndi ngumije rwari ubugabo ari akantu gatata avuze ngo ngumi rwari ubugabo inkuba ngumi rwari ubugabo irwanira ubugabo nkuba si irwanira ubugabo rwasa metro wa mama yewe bavuga nabifashe nka intro gusa tu inkuba irwanira ubugabo Nukwakira abantu muri no bar aje ni ya gatete no bar na siri nkwakiriye na Primus yacu wacu kugira ngo kuko nziko tujya tunayisangira aho ntavuze bitewe n'abafana ugira bataza ha gusanga kuko nziko burya abantu b'abastari nkamwe muravuga muti tuyimwe ahantu hari security cyane kwinyobwa n'abantu biyubashye kandi bakomeza no kubaha indanga gaciro na kirazira batavunda ariko navuze ngo ni inkubi irwanira ubugabo icyo bivuze rero nta kindi kintu cyaza ngo gisimbure inkuba ihora iharanira nyine kuba ari yungabo muzindi ngabo ibyo mwagiye namubiganiraho dufite na mushikaki dukabye tubiganiraho hakurya natekereje kubona kundi inkumi umusaza w'abana babiri nawe ukiri umusore araho twari twaje kuzirwanira amakuru ya isaro diswe uyu munsi rijya kwiyakirira nawe kwiga kwakira oya umwihoresha umwihoriye nanjye namaze hano yamaze kuma uburenganzira bwo kuba chef w'ino bara niye ariko bari mfite uburenganzira nange kugumira abantu bamwe nakira ngana na bar itagi mu serveri ndi mu serveri mukuru ana muri umuntu w'umusaza bari umusaza amakuru ze diswe cyagendaga umeze neza nasiri waho sharongo time diswe ariko nawe ari gutubwe kubona mu gapira k'icyatsi
abantu baze kubikurikirana ndaza kwereka n'umugongo kamera muza kureba namba ikipe y'igihugu ntago namba yake oya ugiye twereke twereke turebe umugongo se eh waguruka bere bese oya rya turagufira kamera kamera man eh urwanda ayo rwose twakubuye ariko urwanda nawoze mbona mugenzi wacu na Siri abazo yitwa mu bicu atariko buriya mu bicu none mu ni mucoma bani bari amugikashe tuba turi kumwana ati burira uri ya mwambaro wambaye urabangamiwe cyangwa n'ubangamije ndi mwambaro nambaye uraberewe ndaberewe oya nta muntu uyamagara murabona ntaberewe se uraberewe disi nta muntu uyamagara Claude rero ni perezida w'abafana b'ikipe y'igihugu abakunzi b'ikipe y'igihugu abifuza kuba banzi babo bahindukire bakubera bagaragu umunsi malaika yahamagaye bagize neza uzakimbagire ku nyanja y'ibirahure kandi ntibikubuza ko tuba turi kumwe na primus yacu wacu kuko ni ijambo ry'Imana riravuga ngo imirimo yawe igihe yashimwe n'Uwiteka ufate umuvinyo wihembe dore umuvinyo n'uyu rero umuvinyo n'uyu Fidele producer wacu ntabwo abantu bamureba ariko abari kumwe natwe ahangaha tugiye kuganira rero ku ikipe y'igihugu niyo mpamvu turi kumwe na president wabakunzi b'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ndetse n'umunyamakuru Nasri kugira ngo nawaze kuza kudufasha kuganira turaza kwiganiraho cyane ariko ntabwo n'ubundi twasohoka muri no bara tuba turi kumwe na Primus tutababwiye gatoya kuri Primus National League turaza kureba amakipe amwe namwe mu yakomeye arimo guhatanira igikombe se yamaze gutangira imyitozo arateganya imikino ya gishuti muri iki cyumweru dore ko mu cyumweru gitaha shampiyona izaba igaruka Primus National League ariko ubu ekipe y'igihugu y'umupira w'amaguru niyo ngingo iyo kuganiraho wenda na mbere yuko njya ku muyobozi w'abakunzi b'ikipe y'igihugu Nasri reka tubanze tuye wanda abantu bawe makuru hari umuntu wikundira buriya batoke bawicaye anwa Primus buhoro buhoro agenda tose ikijigo avuga ati amakuru nzayakura n'ubundi kuri babasore kuri babavandimwe ekipe y'igihugu y'u Rwanda yakinye umukino wa gishuti wayo sorry yakinye umukino wa gatatu mu itsinda iherereyemo rya E mu gushaka tike kwerekeza mu gikombe cy'Afrika ikotonu inganya n'ikipe y'igihugu ya Benin gitego kimwe kuri kimwe n'umukino wabaye kuwa gatatu ku masaha y'umugoroba ku isaha 11 z'ikotonu n'isaha 10 ibyo zano mu Rwanda navuga ko ari umukino abanyarwanda bari bategerejemo ibintu byinshi mbere yuko n'ikipe y'igihugu Amavubi yari yahamagawe mu buryo abanyarwanda benshi bavugaga bati su buryo kwebwe twakagombye kuba twarabonye yego kuko burya ntekereza kuko umutoza abibona ntabwo byajya kure n'abakunzi b'umupira w'amaguru kuko abakinnyi tugira abakinnyi bakeya yahamagaye ikipe y'igihugu nta press conference yabayeho ahamagaye ikipe y'igihugu irimo abakinnyi benshi badakina rero hari ayo matsiko yo kureba ikipe y'igihugu yari ifite inota rimwe igiye gukina n'ikipe y'igihugu ya Benin isanzwe nayo ifite ubusa hari habayemo byavuzwe kuri ba Rafael York batagereye igihe mu ikipe y'igihugu bitewe na visa barubanguka Steve baracyari hano i Kigali muri Hilltop bararyamye babonye ama visa hari habanje kuba izo ibyo bintu byinshi abantu ariko batekereza ko ikipe y'igihugu icyo cyose bayitumye umusaruro kubera ko ibyaba byose ibyari gukunda byose ibyo bari kunyuramo byose icyo abanyarwanda bari bakeneye ni ugutegereza ikipe yabo mu kibuga itanga umusaruro w'amanota atatu w'umukino ku munsi w'ejo twakurikiranye tubona ikipe y'igihugu mu minota 13 tuza gutsinda igitego badufashe bagenzi bacu tugende tureba mu mashusho ni umukino wabereye ikotono kuri uyu wa gatatu nk'uko Nasiri yarabivuze ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru iyobowe na Medi Kagere iki kibuga yakikiniyeho umukino wa mbere mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda navuga ngo yego ni Kagere Medi umwe mu bakinnyi banakuze mu ikipe y'igihugu Amavubi yaba
nka kapiteni cyangwa se nk'umukinnyi mukuru ku myaka abantu bari bategereje kureba ko iyi tubona intsinzi twaratangiye rwose ikipe cyo kubona ko irakina imipira miremire umupira warutanzwe na Hakim Saab mu dakika 13 mugisha cyinjiraza kubona igitego ariko nanone mbere yaho Kagere Meddy yari yabonye uburyo bwo gufungura amazamu aho ku munota wa gatandatu aza gutereka umupira hanze nibo babona no kuri screen umupira rero kwa Chad Bizimana ikipe y'igihugu Amavubi iza kurangiza igice cya mbere ari igitego kimwe ari igitego kimwe ku busa kuba dukurikiye cyavuye kuri ya action na siri umupira warenguwe na Imana kwa Kim Sahabo wacenze umukinnyi hagati mu kibuga cy'ikipe y'igihugu ya Benin ntibatekerezaga ko yatangura umupira tanga pass nziza cyane uyu mwana wakinaga umukino wa mbere mu ikipe y'igihugu Gilbert Mugisha naho utaruherutse mu Mavubi ukinnyi ikipe ya PLFC atsinda igitego cyiza cyane ku munota wa 12 Claude Wundi ikipe y'igihugu angaha nibyo turiho turaganira no wenda nk'abaserivere anga ariko nawe nk'umuyobozi w'umukunzi ikipe y'igihugu umupira amaguru nayo yabandi ubundi Amavubi nago akunda ntabwo twa twitiza igitego kinaboneka hakiri kare ngira ngo kari akanyamuneza yari morale ku banyarwanda nibyo ngira ngo ntabwo twa tubimenyereye akenshi kuba muri ya minota ya mbere tubona igitego ngira ngo rwose byatumye turi n'umupira neza byatumye abantu bafutagira bavuga bati twatangira akanyamuneza ndetse ukabona ko bya nuko rimwe na rimwe nabo barabaga bashaka kutwishyura ba Bene ariko ubona ko byibuze ikipe yari mu gice cya mbere yari igihagaze neza kuko n'ibindi bitego bishobora kuza mvuga yuko ari kure ikipe giguhinduka n'abara Jibe ibintu yakoze byagaraye ko rubundi nta bakiri kamara kubagwa mu ikipe y'igihugu ngo ni bakanaka bivuga yuko ukurikije nomero wenda ngira ngo kuri 11 wenda ntongo Jibe ngira ngo yakiraga yego eh tubonye nabandi bataka cyangwa nomero karibi ku buryo gukataka wundi cyangwa undi wafasha Kagere Meddy tubyumvikana Kagere Meddy nabo amaze gukura ariko bigaragara ko muri mu bataka b'imbere mu buryo bwo gusatira tugifite akabazo wenda ariko bigaragara ko muri no minsi abakinnyi batu bakiri batoya barimo bazamuka twabona ku kipe y'igihugu ejo azazaba imeze neza bagendaga banasatira Amavubi na Siri gice cya mbere u Rwanda rugakina pe ukabona ko stade ya Bene bari bakoze ishoka byose abantu barabwiye ati muze kwinjira n'ubu hari ikintu kimwe eh ati kwinjira nuko wahageze icyo kintu ngira ngo nuko wenda tuzaza kukigeraho natwe mu bintu twasabye ministeri nka Far Club y'Amavubi yego kuko ari ibintu byagiye bigaragara cyane zahuye nitugira imana tukaza kuzagira ihuye cyangwa bakayaduha hari ugiye bavuga ngo tuciye amafaranga ahandi rwose agahambaye ubusa nanjye nabuze ndi abafana barimo hariya buryo ubukungu bw'isi nyuma ya corona busa naho abantu basa naho bahagaze kimwe abafana benshi bari biragaragara ko bari binjije ubuntu bivuga ko byari urugero rwiza nitugira imana tukaba muri stade yahuye nk'uko twabibasabye natwe hamwe ku ruhande support urabona muri abafana ku rubangana ngira ngo biri mu byatumye ikipe y'igihugu ya Bene yishyura kuko wabonye yuko n'abakinnyi ubwabo bagiraga batya ati muzamu n'amashyi mukoma amashyi twe dufite courage u Rwanda rero rukina aza kubona indi okazion Muhire Kevin nyuma y'iminota nk'icumi mugenzi watsinze igitego atera umupira ku bw'amahirwe makeya turagenda ufata umutambiko w'izamu urenga izamu abantu baravuga bati nyamara Amavubi wabona atumye abantu kuri uyu mugoroba banywa agacupa ari ikintu kimwe yego amakuru burya umuntu ashaka kuguha amakuru mabi ukayafata ukayatinya umuntu yaguha amakuru meza ntuyatinye ntekereza ko Bene yari ifite amakuru meza ku Rwanda kunganya na Mozambique igitego kimwe kuri kimwe gutsindwa na Senegal igitego kimwe ku busa muri Senegal idakari bumvaga ko ari ikipe y'igihugu ikomeye bajye gukina n'ikipe y'igihugu ikomeye iri kuri nivo niba Senegal yatsindiye mu rugo igitego kimwe ku busa nabwo kuri penalty mu minota 8 y'inyongera iyo byose bo bafashe mu makuru bumva niyo mpamvu mu minota 45 abantu babonye ko Bene yari yatinye u Rwanda icyo kintu ngiye kubwange nabonye ko umutoza Carlos asa nk'utaragi profesi nk'uwe utarize Bene ngo amenye urwego Bene iriho utarabonye ariko yari yabonye igitego nibyo nyine nshaka ku 15 ya mbere mu minota 15 amaze kubona igitego ntabwo bisa nkaho we yabifashe nk'ibintu byamugwiririye kuko umutoza wabonye igitego
gitsinzwe muri bura buryo akabona okazi ya Kageremedi ukabona ipoto rya Keve ntabwo agombaga gutsinda igitego ku munota 13 kugera ku munota kuva ku munota 20 mwese mbona ko yahise atangira gukina aba mediateri hafi abakinyi bose aravuga ati asigare imbere Kagere Medi abanyabene ino nsinzi yabaye mu kibu mu mukino araza uyu nguyu akura Simiano numu ofisieri sinzi impamvu uyu muntu wa CAF binagaragara ko imyumvire y'abanyafrika kirimwe iriya simi mu busanzwe n'uyu muzamu yanaguza Benet n'abatagira tuganira hano mu ibara yacu abantu barimo baragenda bareba n'amashusho yuko umukino wagenze mu buryo bw'icyama bakwaketse ibindi rwose Benya abanyamakazira ahushe ariko n'urwanda rwarahushije ni nabyo navuga na siri bumva ko rero ngo yesime ngo yesime ngo niyo yatumye ikipe y'uga Beni buri gitego ya iyo ni imyumvire iba muri Afrika ariko naje nigeze kureba ugeze kugera aho birangira esime bashutse akana gatoya gatoragura imipira abantu barabibona karenyanyagirana cya kararega ako jari ni ibintu binabaho urumva ni ibintu binabaho muri za Afrika ndetse ni burayi nigeze kumva interview ya yo muri Cameroon bano banyafrika bava ku mugana wa Afrika bagi burayi akenshi ibyo bintu by'inyumvire ya za juju ibintu by'uburozi babijyana ini burayi bihaba so rero nko muri bino bihugu bya West Africa barabigira cyane oya muri iki gihugu cya Benebo abamarabu n'abantu bakora bakanasora bagatanga imisoro n'abakozi barabyemera urumba nabo zabwa ati resime niho ruzingiye bumva ko ariko bimeze Ben yabonaga amakazi no baraza no kubyemeza rero kugira ngo esime igiye n'umuntu baje kwicira igitego baje kubona igitego niko babyumva ariko nanone nakwibaza ko bitabaye bibiri ko bitabaye bitatu mwana Jalik gusa arimo ndebera umupira Nyamirambo ahantu navuze izina kuko tutari kwamamaza kuko utarebeho ni barebe nuko nageze i Kigali nari mvuye mu ntara nkererewe nani yabaje Jalik igikondo ko kwinjira ari ubuntu arabimbwira ariko mpageze sanze batangiye navuga ngo reka mpinira ibyishimo bitancika hari hari abanyabene batatu ese burye nyuma akesime ntako mbona baje hari abanyabene batatu abaye cyo ya mbere sagerongera kwereke mu mashusho ya kabiri baragatwana hari hari abanyabene batatu barimo barebera aho hantu arahazi nasiri waje hariya barangije babona iriya action bakoze gukuraho isume n'uburyo abakinnyi bacu baje bamubwira abaturajyana isume muzamuhehe aravuga ati mwebwe abanyarwanda twabyumvise ko kuva na kera imana yanyu ngo yirirwa handi gatahirwanda ati ni nayo mpamvu iriya isume irimo ibintu ariko bo babisobanuraga mu rurimi rwabo hari hano rudusobanurira none bamaze kuyijyana aravuga ngo turaje tubakubite bibiri rero bishimye babonye kiriya kigiyemo baravuga bati za dawa zanyu turazirukankanye tugiye kuzizirikira iwacu ngo bazi ko hari ariko gusa ikintu nasi yavuzeho hari ikintu nasi yaravuze kijyanye na n'uburyo bw'uburyo umutoza yakirinye ngewe n'ubwo ntabwo turi guhuza cyane kubera ko ukurikije okaziyo za buri siberi izamu ni uvuga ngo twari kurangiza igice cya mbere dufite ibitego bitatu zero ni uvuga ngo ikindi kigaragara kuri icyo navugaga wenda dusubiye inyuma gatoya Jarike nuko izo kaziyo zabonetse mu minota 20 ya mbere y'umukino yego izo kaziyo rero zimaze kuboneka biba bikwereka ko ekipe ikinika ntabwo biba bikiri ngombwa watsinze igitego ngo ujye gufunga kuko hagisigaye minota 70 mu minota 70 ntabwo nta kipe ishobora gufunga iminota 70 mu mupira w'amaguru ntibishoboka biragoye ni ukuvuga ngo icyo gihe Karosi we yabaye satisfe yumvise ko bihagije kuri we kubona igitego kimwe nonese na siri wenda ikipe y'igihugu urayizi yari gukora iki yari guhindura abakinnyi ku minota ya 20 yari gukomeza gukina muri bwa buryo kuko twarakomeje turakina n'izo kazi y'uvuga zirabone ariko nyine nagubwiye ko zabonetse minota 20 ya mbere nyuma y'iminota 20 bisa nk'aho Bene nibwo yatangiye gushota nibwo batangiye kujya badukora amakosa imbere ya Serifasi nibwo watangiye kubona ko twe twahaye Bene umwanya wo kugira ngo kuki bitaba kurushwa impamvu atari ukurushwa nuko mu minota 20 byagaragaye ko twakina umukino w'umupira w'amaguru na sirisi minota 20 ari ibintu bibiri hari karite hari igikipe bikurusha karite kandi byo tubyemeranye ko tuzaga karite igikipe bikurusha karite kuko urebye Bene abakinnyi bakina babanje mu kibuga sinzi wenda nibiza kumukundira Saidi araza kukwereka wenda abakinnyi ba Bene babanje mu kibuga ni cyiciro cya mbere cyiciro cya kabiri mu Bufaransa cyiciro cya mbere muri Tiriki cyiciro cya mbere muri Busuwisi muri Bulgaria ibyongeye bari mu rugo bafite morale yuko bari mu rugo Beneri tarabona inota na rimwe irashaka amanota atatu yo ntiyashakaga n'inota rimwe ku Rwanda muri no mukino turazabona kugaruka ku mukino wa kabiri
inota rimwe Claude ntekereza ko nk'abanyarwanda bishi ngira ngo ntwire kubiganiraho ubu ni nkurikije ahubwo umupira giye kurangira umutima ira kuturye nibyo nasaye kuvuga ati mu twasubiye ariko ukurikije giye ku gice cya mbere ntacyo giye nangaye mutoza ko unabakira ubwayo mayindi yabo kumva ko abanyitego cya mbere babonye itego mbere yuko mbere kibona bashobora ubwabo n'umutoza ashobora kubabwira ati wenda mukomeze bagafatira mbese gakeya telefone turi ko byibuze tujya muri mita reka nko ikintu jari karakizi umuntu wakinye umupira iyo udafite umupira iyo wowe udafite umupira uravunika unanirwa kurusha ufite umupira buri muntu ukina umupira nta ruha umuntu uhantahana umupira ariko wowe utanze uburenganzira bwo gukina possession bwo kugumana umupira ukavuga ngo uraza gutegereza igihe adversaire aguhereye umupira none ndiye aguhereye nuwe nk'ukine kuko nicyo kintu twazize kuko nyuma y'iminota 2025 umupira wose twafataga nitwakinaga twari dusigaye bisa nk'ari consigne ngewe niyo mpamvu navuze ngo ishora ko ari consigne yaturutse ku ntebe kuko wabonaga dufite karite ya Muhire Kevin ushora gutindana umupira dufite uwo Hakim Sahabu ushobora gufata umupira akaba yawutindana dufite uwo Mugisha Gilbert ushobora kuba yatindana umupira ariko nuza kureba mu minota 20 y'umukino 25 twa dusigaye dufata umupira buri abari abantu ubundi batindana umupira bari abakinnyi ngiye nyeka yuko biterwa n'urwego equipe muri gukina uri gukina na Senegal kuko bene na Senegal bene yadushyize igitutu turabibona urwana rwirwanaho nibyo Claude yavugaga ati gice cy'amere cy'umukino kirangira igitego kimwe kubusa byari byiza kuko uriye wabandi ufite igitego kimwe kubusa ni byiza uvuye waba uvuye mu kiruhukuraje murimo murajera wena mu gihe unabara ko ari impinduka wakora umukinnyi wawe umwe mu utatiganyaga ko yasimburwa Imana ishimwe manwe aravunitse ubayugurije kumukuramo ntabwo none tukore ndi ramprason nyuma y'iminota 5 mu gihe urimo kwitegura wewe nduvuga uti ndaza gushyiramo nakabaraga nongera n'imbaraga mu kibuga umukinnyi wawe abonye ikarita y'umutuku aho wende mutoza tugiye kuzatuza ubufite ubushobozi impamvu ufite ubushobozi bwo gukina n'uwo muntu nuko twabonye Rouge hafi ku minota 56 cyangwa 55 57 niba ushobora gutsindwa igitego ku minota 82 wabonye Rouge ku minota 57 ubufite ubushobozi bwo gukina minota 25 habayeho rimwe na rimwe nibyo nahere mvuga ngo nese n'ubushobozi bwo gukina cyangwa kwirwana ari yaba ari kwirwa ko iriya minota Claude ntabwo twakinaga reka tuberewe na oya buretse gato reka tubanze tujye mu mukino turi mu mukino Carlos mu gutekereza guhamagara mu gutekereza guhamagara ekipe ni ukuvuga ngo iyo umutoza agiye guhamagara ekipe aravuga ati se Jarike arusha Nasiri uburebure amurusha reba imibare hano urumva ndabikora 11 kubusa amurusha banza cyari cyo gushaka kukwereka muri uyu mukino twaburaga ariko twari dufite ubwacu twebwe ni ukuvuga ngo icyo kintu nibyo navuze ngo iyo ubizi ko udafite uwo mukino ushobora gutinda na Barutara muhamagaye ariwe Haruna Niyonzima mu Rwanda twese turabizi ko ikipe nk'iyi ya Benin cyangwa dukina n'izi kipe yaba za Senegal na zake dufite umukinnyi ushobora gufata iyo baro akaba yagera ku final third ayikuye iwawe ayigejeje mu kibuga cya adversaire wo ni Haruna mu gihe utamuhamagaye hari murumu nawe nanone ushobora gukora iyo karite yitwa muhajiri nawe ntiwamuhamagaye ari mu bihano amakuru twaramenye nubwo batabitubwiye ni ukuvuga ngo icyo gihe wowe uri umutoza umeze gutyo ni ukuvuga ngo ushaka solisiyo ya kabiri cyangwa ya gatatu yo gukinamo urabizi ko ugiye gukina na Benin karite ifite dosu musohokera muri social ushobora gufata umupira akawukura kuri wingi imwe akawujyana ku yindi nta muntu urawo mwaka anyuze mu badefanseri ni ukuvuga ngo icyo gihe wowe icyo ukora ni iki nimba n'umupira ndawukoresha iki ntabwo wowe n'umupira iyo usubije adiveriseri reka ntabwo buriya ntabwo wingira ngo ni ubushobozi buke ariko kuki ufata se ukawuha adiveriseri kuki utawufata ukawuguma ariko se nasiri kuki ariko kubona Claude turakubwira ati ibibazo mfite ikibazo kindi kimwe Amavubi bundi buharusha umuntu hanze ntabwo gena shaka wenda uyarushije jareke we ntabwo ngishije gena ngo nashuvuze ngo tuyirushe possession kuko biragaragara ko ifite avantage byiri ifite avantage yo kwiturusha karite ifite avantage yo kiri mu rugo ariko nanone natwe hari ari avantage wowe ugira mu mukino izi avantage twe nitwigeze tuzibyaza umusaruro avantage twabonaga igihe garde wacu afashe umupira
igiye mu defenseur wacu afashe umupira igiye mu defenseur wacu afashe umupira turawukoresha iki twari ukinaga bakawutwa nibwo nakubwiye ngo nyuma y'iminota 20 ntabwo nta karite nimwe nta bukintu na kimwe twigeze dukina nyuma yo gutsinda igitego ku minota 13 kugera ku minota 20 rega umupira w'amaguru yewe kimwe nemera dasiri ari byo kwirengagiza niba ukumaze iminsi cyangwa ukora kugeza imipira y'iburayi cyane urashaka gufata karite y'iburayi uhita ruhiza n'ari mu Rwanda this is possible kwanga abakinyi bacu ku bakinyi ibyo bakinyi birahagije uzima ngo ariyo uvuga ngo nkaburiya ahubwo ni imyumvire y'abakinyi bacu nase karose so mu Burayi banze vuga cyese karose ahubwo niko tamunaje kuri bench aho yarari yabiraga abakinyi bite kumataza mu mupira we nakoza afite Hamu kimwe cy'abakinyi wabanye nk'iko goza je mbere yakoze cyaje bamara ikarite jaune uzabize neza ko nta muntu abize yuko yohamagaye ntuza blancari nkuyigiye wabita bakarita baguha karite jaune utayigiye ibyo ngibyo nuko yihesha ngira ngo abize na karite abakinyi bacu bakunze kubikora ariko uwo bikoze jo bundi mu equipe ya Rayon Sports wo mu defanseri ajya kurwana kandi ziko afite ikarite ya kabiri ni nk'uri wa muhungu nabyo yakoze nabyo kuri umuntu aziko afite ikarite ya mbere so bivuga iki rero hari imyumvire y'abakinyi bacu rangira ngo nayo ziba bize no bibuza no matoza bacu kugira umuntu amenye ngo sebeza kugenda gute igitego twasize ku munota wa 13 abakibishyizemo ko ahubwo bwo kwata kugidefanda kugira ngo badavuye n'umutoza kugira ngo mitirangiye ariko umutoza konsinye yatangaga buri kanya bira gutwa umupira imbere kugira ngo reko babane yewe gerageje ari kuvuga mbona imibare yacu ni imibare y'amavubi yapfuye mu byukuri tubonye karite ikindi kandi no twakoze twakoze muri jo kandi bara basitari uvuganye bakira mu France na yose tubanze igitego no byabatu nabo bashaka gutsinda none mbere yacu barangije nabo baratwataka cyane bivuga yuko mu gihe bicyari bikiri 0-0 baba bati ini time ikipe turaza kwitsinda tuba tukiye babanje nabo bituma baza gusa njye mu gice cya mbere nabwira umutoza kero sala itamwa mbyimbe zino gukera bravo kabisa gice cya kabiri rero aho wowe na umutoza tuvikana mu mupira ko bigenda cro uzi reka tubwire twoje gice cya kabiri hari umukinyi siri ku izina rye igitego cyagiyemo hari ari umuntu wagiye biramaze gukora amakosa menshi badutira igitego hari umuntu biramaze gukora amakosa atatu hari umuntu papa bashu umupira uramucika tubapase igitego cya cyane cya Beni igitego cya Beni mu gice cya kabiri yari yananiwe bigaragara kandi yari bwaragiyemo mugisha uyu nuvuga ngo boneri mugisha nuvuga ngo yagwaga cyane yaguye inshuro eshatu urumva mbere yuko igitego kiboneka cyangwa ni Kristo yahishe azamu yamyumvira none abakinnyi bashobora kuba barushyemera kubera ko ari imbaraga bakoresheje mu gice cya mbere ikiri cyo ngira kandi rwose wenda nuko nanone nta namushije cyane umukinnyi nguriya ukina wenda iburayi cyangwa tuba twitabaje umuntu international gufata umuntu mukuru yangana gato kuro subizamo uyu uri kuri nadusubizemo ishusho ya y'iyipoto ya Kevin Muhire nadusubize inyuma icyo nashimye Kevin Muhire mwereke yazamuye rwego mwereke urareba hano turi mu kibuga cya adversaire nitwe dufite umupira aho ngaho hagarika nuko uvuga ngo reba abantu bari hano kuri surface y'ekipe ya Bene n'abakinyi barindwi ba Bene n'abakinyi bane b'u Rwanda hano niho uhita wumvira imyumvire y'imikinire y'ikipe y'igihugu ndetse na sireka amaze ndetse gato reka nsoze jarik ihangane winca ubura kuri karindwi se ahandi bose ni bahari uretse gato ni ukuvuga ngo bita bikwereka ko imikinire ya Karirosi arababwira ngo twebwe igihe dufite baro nihagenda aba bantu abandi basigaye itonde uretse gato ndaza abadusubira tuba tuganira nabwiza undukuri naga ari byo reka mwereke nibyo urababaye bangaze mu nyine iyi ni counter attack niba ari counter attack ni ukuvuga ngo iyo mukoze counter attack mu itegeko rya counter attack ufite baro agomba kugenda mwese umudefenseri wanyu bagomba kugarukira kuri santere urabizi babahanga muri gukina nanone igitego kimwe murishoye mwese mukubiswe kontra atake utoza ikipe yagira ibyo byinshi we nakweretse ngo urashaka banza wumve ni ya myumvire ya jarike ijarike nawe isazana imyumvire ya Karirosi yo kuvuga ngo dufite igitego ariko wirengagije ko icyo gitego ufite ni kimwe nawe bakikwishyura ni ukuvuga ngo iyo muzamukanye umupiraikipe y'igihugu umupira w'amaguru hano ni ukuje twareba umupira twatubiriye n'abatoza
mu byukuri nyuma y'uko gice cyabere kirangira bose bavuze ati none ahanga tuvuga mutozo y'ikipe y'igihugu ntacyo tumushaka nina arafite amanota kubera ko gice cyambere cyarangiye bakarangiza ntago erega urwanda uri kuvuga cyangwa mbwani niba mbwani wa Claude ushaka kurujyanya na Man City ritsinitsi ndakimwe igakomeza ikazamuka yagira ngo ubaza wibagiwe amavuri na amavubi Nasir arashaka gufata amavubi ayari kurora ayagereranye na wa mukine jo muri Barcelona yakinye na Real Barca kagomeza gakina yatsinze agarika ubwa agarika ubwa umwereke nokuvuga ngo reba barimo baratwataka se gutashima n'umuzamo bitonde gato barimo baratwataka so batwatakaga barabakinyi bari muri surface ya y'amavubi umwe batatu barabantu bari mu kibuga cyane ni barindwe si barindwe nanone ni barindwe noneho nabakinyi barindwe ba Benin barimo bataka amavubi nabo ni barindwe bacu sibyo noneho uze kubara twebwe ni twataka ni babiri cyangwa batatu reka nsoze gato kuvuga ngo icyo giye biyabijyana n'imikinire y'umutoza abantu badukurikiye baratubwira niba bemeranya na Nasiri umutoza niba wahisemo gukina imipira igiye umwe ufite umupira byibuze umudefenseri wanyuma mwese mugomba guhagarara ku murongo wa santre kugira ngo nigiye baranshije umupira mwe murarize ariko hano twahaye Bene uburyo bwo gukina wenda nuko bavuga reka ngwe urugero rwiza kugira ngo ubone ko Karosi imitekerereze ngiye mbibona ko amakosa menshi nyashyira ku mutoza kwageze umukinyi witwa Hakim Sabu yabonye ikarita y'umuhondo ku munota wa mbere arabizi ko atari umukinyi wiyangaje arabizi ko atari umukinyi ushobora kuganya duwere kuko n'umwana ukiri muto ufite imbaraga ariko niyo position yakina reka nyine mbi niyo position yakina mahubwo yambura imipira nibyo nyine nshaka kugurugera urabizi ko icyo cyambere kirangiye equipe idukubise possession ya 60 igice cyambere iraturusha irimo iratudomina turimo turakora amakosa menshi icyo gihe nukuvuga ngo wowe uba wahaye umukinyi wawe mu buryo bwo gukora amakosa wari ufite Casemiro kuri benchi 45 ku mutoza wagombaga guhita ushyiramo Boneri Mugisha cyangwa igitego rwose wagombaga guhita ushyiramo Boneri Mugisha nukuvuga ngo ugatangira bundi bushya ku buryo kuko nko ku munota wa 40 uri yabona rouge na Djihad yabonye yahise abona jaune nibwo yahise yibuka ko ariko Nasiri sinzi wenda wowe ni uruhande rwawe n'uburenganzira bwawe numvuga uti mutoze kipe y'igihugu yakoze amakosa ndumva ariko uri kuvuga ku inota rimwe yabonye hanze bavuga uti nirihagije yagakwirinda kuba yatsinze match ntabwo twabonye ikipe ya Benitez ubwoba cyane ku ruhande rumwe ariko ku rundi ruhande scenario y'umukino uko yagenze inota rimwe ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi navuga yuko yaryibye Ben yataye abiri u Rwanda rubona inota rimwe turi ku mukino wagenze uyu muhungu kibihugu nabyo byo muri Afurika nitwameritaga se gutsinda kubona amanota atatu kumerita kuko rega tudukira okazio ntago nitwabonye okazio ariko nasibiye ari byo vuze mukanya ntago twakwemera yuko arabakiri bahamagawe tubihere byo nk'urugero tujye tuna kuba n'usyo n'ingasi urabati arabahamagaye badakina ukurikize Manzi Tsiri uhamugaye mu rudakina ntacyo ubushima ntago yagiye oya reka nkwere nasiri arimo arashaka ko tuvuga ikipe y'igihugu nkawe yari mu kibuga yonyine abandi batakinaga cyangwa batatu oya ngende icyo ndeba none se ntabwo Bene wayibonyutse tubwire kuri Bene ni ikipe nziza muri ikipe idakwiye inota irarikwiye hujya kuyikwiye ubwo nuko irikwiye ute tubwire impamvu Bene irikwiye yari nakwiye n'amanota atatu kubera ko uwo bakina yayubashye impamvu yayubashye ni iyi kuko ngiye nabonye Bene mu minota 20 ikinika urumva mbona Bene mu minota 70 yubashwe bayiha umwanya wo gukina ibona igitego ku minota 82 ari Nigeria cyangwa ari ikindi gihugu gikomeye wavuga ko utakuraho amanota iminota ntabwo byari gusa biriya minota 82 wagihaye buriya reka tubwire reka nsoze ni ukuvuga ngo Bene ni ekipe nayo ubona ko igishakishamo ubushobozi cyambere ifite abakinnyi bakuze nubwo ari abaprofesiyoneli icyakabiri urayibona ko nayo ubwayo ntabwo yifitiye Bene yarimo abakinnyi babiri batagize imyaka 20 bavuye mu gikombe cya Afurika voilà ariko nanone wabireba umukinnyi ukuze n'umwe ni Sesone Sesenyi wabanje hanze abandi ni bato dosa afite 3 reka ariko Nasiri ariko tugomba ngiye aho kiriya gitego cyagiye ndabwe manishura byose dufashe ntiyagemera ikindi
yarimaze guri bitabo nyina kuri ikibazo se uzi ikibazo reka turebe turora twi yewe ndimo ndavuga ndimo numva nasiriwe nasiriwe cyavuga ni kimwe niryari niryari tuzaba favori oya rega yari niryari tuzaba favori kwebe twatumareye no no uba favori favori nuko uba wabikoreye nagarukuza uvuye ngo ndi favori uba favori nukuza ukaba ufite ubushobozi bwo gutsinda ukwirugatsinda ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu mikino itambutse itsinze imikino ingahe ku buryo uvuga mu Rwanda rwa ikoze ari favori nubwa mbonye ikipe y'igihugu y'u Rwanda ibona iyo nota rimwe cyangwa itsinda ikabona kaze yo zabazwa buriya ibintu cyo tubara mu muntu akavase gwipotoza rimwe bya ribyo ukaze yo zabazwe mu bitego bigeze kuri ubu bya baringa bitanu nkurikije ukaze yo zabutse mu hari ko ari eshatu nindi mwe batera none muzabakayikoramo eh ubwo ni uvuga ngo ni bitego byibuze bine twabara oya ishatu ubwo ni bitego bitatu ubundi umuzamu umuzamu yakuyemo imipira itatu no no kwa kugaruka kwa Ben tumutsinda igitego kimwe undi mupira ufata igiti kizaba urukaze esha none no mureba rebe wacu nasiye wacu rebe wacu bizabo yesigari eba ni ngiyewe yakuyemo imipira 10 yabazwe none ukini ikindi bano nasiri ikindi cyane uko nyina wamuhaye uburyo nasiri mvuga cyane ikindi cyaba kibaye cyiswima cyatewe niki cyatewe nibyo umuzamu yakoze nyine ariko kobera ko mwanze bwa buryo kada nani mu kazi yo imbere y'izamu twashobora ko twatsinzwe koro bigira kwiye kipe rayo ubwayo yari komiye koro ntabwo nyine kureba ngo reka tujye mu marushanwa nge nawe abantu mudukurikiye ariko mutange ibitekerezo wowe utega umusaya wowe utega umusaya nagenda birebamo njenge nkubita urumva utega umusange nasa ariko buretse gato utega umusange nasa nkwase gatanu unyase rimwe wewe fakora nyifite misa buretse gato wowe utega umusaya njye nkubita gatanu wase rimwe urebe ko irya 10 ndaba nakugaritsa ariko buretse ariko ni yewe nanubwo nemera ko urwanda rwateze oya ntabwo rwateze sinemera ko urwanda rwateze sinemera ko urwanda rwateze bana nyuma ngine ejari gitego nange mpamvu ko ari ikintu kimwe nange sinemera ko ari bwa bushobozi buretse gusa ruhande rumwe umutoza ikipe y'igihugu ya Benin yakoze rero yo gukinisha abakinnyi batanu inyuma yafasha abakinnyi babiri baba abakoresha muri position y'ugo bakina wing back agira abadefanseri batatu byatumye ikipe y'igihugu y'u Rwanda inabona muri match yakiragiye inyuma itsinda igitego ariko nasirikira ari kuvuga ngiye personal hano tuvuje to tuvugisha ukuri sibyo gate tuma primus tuvugisha ukuri sinekereza sio reaction ya nite kuvuga ati wenda ati ku Rwanda rwubashye no ikipe y'igihugu ya Benin kuko ngiye nabonye Benin yaturushije Benin yaturushije bigaragara mu mpande zose ya foto mu kanya Saida dushiriyeho irakwereka yuko yaba kwiharira umupira Benin yaturusha yabo kazi yo gutera mu izamu Benin yaturusha Benin yateye corner 11 twebwe kuri corner 0 ahubwo no kuri karite y'abakinnyi reba kuri kata yewe ashaka yacu none se ikintu twashije Benin ni kete y'umutuku yonyine ibindi byose yaturushije nabonye ahubwo karoro yakagombye muri nasibanza wumva impamvu dushimira dushimira wenda kagere yamusimbuye yego dushimira kagere yego imyaka ni gito muziki sibyo urumva agashobora byibuze kuvunda muri defense niko kazi yakoze cyane ko nta gitego yatsinze nicyo wamuhere yagihuje mu buryo nyine tuzi ikipe Gabine umwataka wayo wamunye na nakagere umwataka wakina mu cyiciro mu Faransa ari mu bakinyi bazi gutsinisha urumva niwe dusinze igitega gihe n'uzi ikipe gizwe ni ni defense ni hagati na ta gitsinze eh kagere yakoze akazi ke kwa uko nyine nasiri papa we cyangwa undi muntu umubyaye yatabye undi mwata ibintu byo tubaze tubyemera twebwe no mu championnat no mu Rwanda nasiri aduhombeye nubugira nyine se dagwa dombe ari na siri ari nundi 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 kwiza ni problem nabo twibaze bwacu eh agere arimo akora ibya ashoboye oya banza ubundi reka ngubwire ku rubanza kuko burya banza uhere bavuga ngo mere defense ko bavuga eh ni attack ni attack mere nuko attack nuko ngo bawakiye bagaruka kubera iki yuko attack yacu nayo nukujya kuvundira imbere ikagaruka ku defense kuko ntabo twikugura cyane iriya defense yabo kro hari uburyo bakinyi babona amakinyi hari ikintu kimwe ngiye nemera hari umuntu witwa Cedric arambwiye ati reka nisomere kuri kano gapirimus uwo nasiri wanje aho dukera nka Man City turi amavubi mu munyizi ni ibitekerezo by'abantu barimo kugenda batwandikira inota rimwe reka wenda kuko uvuga uti satisfied nta nubwo ufite byinshi byo kuni inota rimwe ekipe y'igihugu y'u Rwanda wenda turaza kugaruka ku yindi senariyo yayo hari umukino wo kwishyura
nuvuga utekereza ngo uzabera ha cyangwa uzagira gute we tubwire hari umukino wo kwishyira mu minsi ni sibyo Rwanda contre Benin nukuvuga ngo nta gisobanuro gihari Carlos akwiye kuvutwa amatatu ahubwo natana duhaye ubwo contre ye bazayisubire bazayice bazayice ariko wenda muri rusari rwanza byo bavugaga nawe uko wabibonye Urwanda rwakana hindu iki noneho reka wenda cyo nkubaza Urwanda rwakana hindu iki cyo ndagira kuza ari ngingo iri inyuma ariko kuko sinari siratekezaga ko nico kiza burya kibiganiro biganiro maka nk'ibi ngibi byo mukabari biryoha umuntu akazana aviye urakazana aviye ari mukazihuza burya niyo n'ikigano kiryoha so Nasri sinatekezaga ko ngiyewe mu bakunza umupira amaguru kuko hano twese kwiye tuba ku ikipe y'igihugu tuba tuvuga nk'abantu bayikunda Nasri wowe noneho nicye kintu Carlos musaba ko yakosora cyangwa naba bakinyi bakosora kugira ngo kuko turifuza amanota atatu turebe ko urwanda rwatsinda ikipe y'igihugu ya Benin ku wa mbere biragoye ubuko nakimusaba ngo agikore muri iyi liste y'abasinya afite oya nibo liste urayise niyo mpamvu twakwitabaje rego nk'umunyamakuru muri iyi liste we cyo nicye kintu ubona gishu kuko wavuze utadatsinze abo kontra bayisubiremo so ni cyo kintu ubona rero yakora kugira ngo atsinde Benin ikintu cyonyine gishoboka nuko ni ikintu cyitwa kutubaha Benin gukina agakina ni mutsinda bitatu ayitsinde bine ni mutsinda bitanu ayitsinde bitandatu nta kintu cyo kuvuga ngo yubashe Benin ni attack kuko igikenewe hano mu rugo Jari kavuze ati twirengagizaho umukino zabera. Mutwe turi supposa ko umukino zabera Kigali ihuye. Igisabwa ni iki turi mu rugo. Cyo ni cyambere. Icya kabiri. Turebe chance dufite. Turaramuka dutsinze Benin turagira amanota 5. Dutegereze ko Senegal itsinda Mozambique igume ku manota 4. Wabyumvise? Itsinde home and away igume ku manota 4. Nukubaye ngo ico dusigaje tuzasigara twebwe dukiranurwa n'umukino wacu na Mozambique kandi uzabera hano Kigali igisabwa rero kuri Carlos wishyizeho nge nabyita wishyizeho umusaraba wo gusiga bakinyi muratse gato ndabaguha umumediateri mwiza dufite mu Rwanda imbere mu gihugu no hanze y'igihugu nta urusha rubone ko hari yaramusize Umuwinga dufite abadahari turihorere Nasri abadahari none aha ntabwo bahari reka turebe reka cyewe navuze nuvanga abo yahamagaye ni Mary Joel bacu n'abamere Joel bacu kuko nibo be oya reka tuvuge nibo we abona kuko twaricaye tumuzana nk'umu expert abashizwe umupira amaguru tumuzana nabangu nki umwe aba expert babita imuguki tumuzana nk'imuguki mu by'umupira amaguru adutoreze ikipe y'igihugu Nukuvuga ngo niwe ubundi wakwiye kwabuze kuruturuta ariko nibibuza ko abantu bashobora kuvuga ariko wenda ko yasize uyu cyangwa yasize uyu wenda niko byari bikwiriye we niwe yabigenje burya we umuzamujija ku musaruro so we rero abe beza ni bariye n'umubwire ruboneka ashobora kubona wenda uyu musore yasize muri iri top rubanguka ushobora kubona Boneri amurusha ushobora kubona Kevin ariwe umurusha kuruta ruboneka so abahari barahari so kubwawe rero ukavuga uti nareke kubaha gira ngo nawe ntago yagira approaching yageze ku mukino ubanza kuko buri ikipe iri hanze muri no mikino nyafrika iyo utatsindiwe udatsindiwe hanze ukamaximize ukabona amanota yawe mu rugo kwa ku ruhande rumwe wenda reka tuzite tunabijyaho iri tsinda nicyo cyo cyagusiza mu masegonda make mubona bishoboka kuko tumaze gukina n'amakipe yose atatu birashoboka mwese murabona birashoboka mu mikino tudukinye atwereke n'urutonde ko ruhagaze none arwagateganyo urwanda mu mikino ibiri rukiniye hanze rukuyamanota abiri umukino wundi twagombaga kwakira ihuye sibyo tukawukina i Dakar twarawutsinzwe ku munota wa nyuma niyo mpamvu dufite amanota abiri so nuvuga ngo uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu buri gukora ibishoboka byose nabonye kuri uyu wa kane hoteli Boni Consili yafunguwe n'umuyobozi w'akarere ka Huye Sebutege Ange yabaye hoteli noneho y'inyerenye niyo yaburaga niki buvuga ko tuzakina imikino yose yacu mu rugo Nasibe umuntu mu mikino itatu yo hanze
uvuye muri bino bihugu bibiri duhanganye kuko turemeranya ko Senegal tudahanganye cyane hano tuvuga ntuba tuvugisha uko nani uhanganye nayo naho uhanganye no muri ritsinde ifite qualification sigaye umwanyuma none se pourquoi pas mu rugo tutamaximize amanota yacu kuko cyo twajya mu gikombe cyane nico kintu navuze ngo kuri Carlos yego na federation y'umupira w'amaguru iyo bwo na Olivier iyi ni mo hotel Bonikontiri yavuguruwe pe bona kisa neza muri tour d'Irwanda twarirayemo banyarayemo yego icyo navugaga kandi uko hagati binjiriramo bakubatse vuba rwose icyo navugaga kuri Carlos na Federation Mpira Amaguru nta gisobanuro na kimwe gihari cyo kutubwira ngo igihe twakiriye Benin hano na Mozambique ngo ntidufite amanota 6 ubwabyo natakaza match ya Benin ya kabiri njewe ndabivugira ku giti cyanjye umunyamakuru nk'umukunzi w'umupira w'amaguru umukunzi w'amavubi twana yakirira yewe muri Togo twana yakirira Dar es Salaam twana yakirira Dakar tugomba kwitsinda umukino wa kabiri na utsindwa Carlos birahita byegariza ko ntabwo tuzigera twikarifiye kugeza kuri ubu ntekereza ko ntabwo twaba tukimuririrayingaho ngo tuzamutegereze nasiri wenda baze kutwerekana amashusho ikipe y'igihugu twitegereje mu gihugu cyacu kuri uyu wa kane iraza kugera mu Rwanda ariko kugeza kuri ubu ngubu mu mategeko mu mategeko ku mapuro umukino w'u Rwanda na Benin ugomba kubera ikotono ntaga ari wa Benin n'u Rwanda uwo Rwanda na Benin uwo Rwanda ruzakira Benin ugomba kubera ikotono iwabo muri kotono bagize imwe yati ku Rwanda rugomba gukinira hano rukaba rwuri indege rusubira iwabo barimo barashaka gushyira pressure kuri CAF simbizi aya ni amashusho ngo namugenzi wacu ngabo Robin ari kumwe nabo barimo baragaruka u Rwanda ruramutse rukiniye ikotono umukino wa kane umusaruro nuboneka ari mwiza Carlos akazavuga ati nimwe amahirwe gukinira mu rugo azafite ukuri biragoye impamvu bigoye ni iyi we kugitike iyo federation na ministeri bazabamuhaye impamvu yo gutanga no reka ngubaze cyazo kiroro azabagufita ukuri azafita ukuri we ni cyo kugitike yabageze avantage dukeshoka byose amavuba kinyi imbere y'abafana bacu cyane kubera ko ngewe icyo gihe umusaro w'amavubi siwe tuzawubaraho tuzawubara kuri ministeri ya sport ishinzwe ibikorwa remezo by'umupira w'amaguru ndetse na federation ishinzwe kunegosia ibijyanye nibyo bibuga uko biboneka nuko ikibuga nacyo zo gifite ikibuga kirahari ikibuga kirahari cyozo gihari CAF hari ya turabona hoteli yashyizwe kujya kuvugurura stade ntago babaha niba nayita nka schedule cyangwa iki ntago babaha ibyo mugomba kuba mwujuje amabwiriza y'ibyo mugomba kuba mwujuje n'ese bajya kubisoma ngo bavugurure stade yahuye kuko numvishe umuyobozi aganira na n'igitangazamakuru cyitwa BFM wa Rwanda House avuga ngo stade yihuye ngo niyo ari ifite ibintu bike byo gusana ariko se uretse nubwo ari ifite ibintu bike byo gusana mwabanje kureba ko hatari ibindi muzakenera birenze stade kuko reka wibuke ko jari anga na abayobozi ba no mukino wa kangaga tujye kwakira no mukino wa kane wagakwiye ko ari uwanda wa kane abarameza ngahe si umunani ubundi kuva badusaba kuvugura ino hoteli hashize imyaka kugira ikibuga cyemewe hashize imyaka 2 ubu stade regional Nyamirambo intebe ntizari kuba zaragiyemo na zirankingi zikavamo bahise no kuvugura stade huye nama icyo gere rero ituvuga ko ari amakosa ya development so ngira ngo Claude gukinira mu rugo umaze igihe kinini ukurikira umupira w'amaguru gukinira mu rugo na avantage byanze kunze muri Afrika noneho muri Afrika birakarusho kuruta gukinira hanze ngira ngo ni igihombo mbere na mbere ikipe y'igihugu kina abantu kwakira imikino ibiri hanze kuko twakiriye Senegal Dakar batubwira ko ariko Senegal ko yemeye kwizaza mu Rwanda inayika twakirira mu Rwanda Benin yo yabyanze iraturika kugeza ubu CAF yabayifashe icyemezo cyo kuvuga ngo u Rwanda ntago mufite hoteli 6 z'inyenyerenye ihuye zakwakira amakipe 2 n'aba ofisiyeri bakaba mu yindi hoteli yabo ya gatatu ikipe y'u Rwanda n'ikipe y'igihugu ya Benin n'itegeko rya CAF
ikipe zigiye gukina imikino zigomba kuba muri hoteli inyenyeri niko kafi ibibara ariko ikipe yakiriye cyane no kuvugana ingende ba muri centre ya equipe nationale ibyo nago bikureye ariko ari amakipe twakiriye ngira ngo ibyo ngibyo wenda sindi kibazo wenda ushaka kubaza kugira ngo bigendere hamwe icyo nashaka kukubaza na uravuga uti ni disadvantage nabibonye cyane ariko se ko mutoza ikipe y'igihugu naba basore b'ikipe y'igihugu byaba urwitwazo kuko uno mukino wa Benin tutawutsinze tutawutsinze sinzi birava mu mukino wa Senegal na Mozambique kuri uyu wa gatano ariko tutawutsinze amahirwe yacu arabasa nk'aharangiye rega cyaba ari urwitwazo dutanze ku ikipe y'igihugu kutatujyana mu gikombe cya Afrika tumaze imyaka 20 dutegereje nge buriya rero ntabwo ndibumere nk'aba mupfakazi wavuze ngo nzabibara ariko bitunganye nabanza shimira abasore b'ikipe y'igihugu amavubu yego first of all icyo bagaragaje mu buryo bw'abantu bazi gukotana ejo bundi bamenaho amazi ibyo bakoze ejo kubyo tubona inota rimwe ndabashaka ishaka buri ikindi cyakabiri bibigukoreza ku ikipe n'umuntu ifite ishaka nuvuga ngo aho batujyana ari hose baramutse batsinzwe tuzaturikura mu kibi sibyo nako turi kubatega iminsi nizira ko bakitwara neza batujyana ari hose yego wewe ni cyahinduka kuri kariyo sanamubwira nuko wenda kwatakisha wenda mu mwata kumwe kujya dushaka ibitego bibizo bakaba babiri kubyo dushaka kubona ibitego ariko Jesse Hamilton ngiye ntacyo ikizere ndacyabafitiye tugasana no mu Rwanda rero nkuko twagiye turabisaba hano mu Rwanda iyi akipe ya Benira musihaje turi kubita bitatu kimwe kubera yuko avantage y'abafana avantage y'ikibuga tumenyereye ko turi wacu nashimira abakinnyi bacu kuko buriya barafana bari bariya nabo babatesheje umutwe nuko uvuga ngo rero tugira imana bakaza hano ahubwo nta rundi rwitwazo twazagira turamutse dutsindiwe ahangaha byaba ari ikibazo gikomeye ni umupira yego ariko turamutse dutsindiwe ahangaha byaba ari ikibazo gikomeye n'umutoza yaza kwikosora kare uko bimeze ariko tugize imana tukakira ahangaha nkurikije morali abakinnyi bakinanye inyuma yo kugira ngo babateshe umutwe kuriya ndizera yo kuriya kipe yazitwa neza kurushaho kandi nkurikije n'abakinnyi bari hano ibyo bintu jari nuko abantu rimwe na rimwe sinzi niba mbihuza n'abantu abantu numva bakunda kuvuga ngo kugufata nabi ngo kukwakira nabi ntekereza ko ntabwo u Rwanda sintekereza ko twabona igihano kiva kuri Benin ngo yatwakiriye nabi hari n'amashusho batubuje gukora imyitozo ndabyemera kwicara mu mutwe ariko bibiho bo bavuga ko baguhaye isaha bakakubwira ati twaguhaye kuva saa 11 kugeza saa 12 ariko bagwambutiyaje baboretse gato ibyo byihorere ibyo ni twebwe tubireba hano kubera customer care yacu no ikipe yakiriye muri Afrika yose igihugu cyakiriye gitegekwa gutanga polisi ifasha ikipe y'igihugu kugera aho igomba kugera ku gihe bo bashaka kukubwira bati twebwe twaguhaye isaha wagombaga kutubwira ko wenda uri kubera ko twakubwiye ko hari jamu uri buhaguruke saa 9 wenda wewe wahagurutse saa 11 buriya nabonye ba Aubameyang barara ku bibuga by'indege ibihugu bye baraza ku bibuga by'indege ari abaprofesionali baturutse muri za Arsenal ariko nategereje igihano kafi igenera ibyo bihugu mbona ntago bibaho irabyihorera ntago igi bikoraho igihari rero ni iki wowe ugomba gutegura ibyawe uko byuzuye ariko kigaragara rase umuntu akwakire nabi akwakire nabi unamutse nabo nibyo bakoze kuko urebe nkurikije kuko nkurikije ari ibintu bitakizeye musanse cyangwa kuko byita mu kinyarwanda nge bayita sizeye musanse nge bankunda kuri ibikino ibyo urashaka kuvuga yuko dushobora kuba twarakoze ikosa wenda tukaba kuri hotel bitinze cyangwa no ntabwo ari cyo navuze twebwe nitwakagombye kugira urwitwazo nkuko batwakiriye nabi ibyo rero bo abanyarwanda bagerageje batwakiriye nabi ariko icyo twemeza nasize ko tubyihorere ntabwo byatubuza gutanga umusaruro dushaka oya nasize icyo twemeza ko batwakiriye nabi ahubwo icyo twebwe duharanire watwakira nabi watwakira neza uyu munsi sintekereza kureka ngo urye Senegal cyangwa Benin ni naza cyangwa ikindi gihugu gikomeye kiramutse kije gukina hano Kigali tukacyakira nabi sibyo tukacyakira nabi tukagikura mu kibuga tukagira gute ndibuka Rayon Sports yigeze kubikora Rayon Sports yabikoze na Melody Sanda nari impari kuri stade i Nyamirambo hashize nk'iminota nka 25 bamaze gukora amatara ya regional arabura sanse ngo birashize na Melody irangiza imyitozo yayo irimanukira ntabwo yageze ibivuga irataha igiya Serena Marriott nyuma se ntibanganyije ubusa ku busa oya kuko uzantu bitandukaniye burya stade ya Kigali baba bayigwaye ngo bagufashe ariko kuri stade Amahoro
ubikoze ukabima umuriro kuko bagoma gukinira kuri stade amahoro niho bakinye burya imyitozo ya Raveye ni itegeko burya kereke iyo bibera kuri stade amahoro niho bakwinsista kuko burisho no kuzanga ushaka ikibuga cy'imyitozo kipika kikwiye Nibyo nashaka ikintu wenda reka twe gutinda muri two ngutwo twatambutse n'utundi duto duto uzo twarabaye So ndumva muriza ku kintu kimwe cyo kuvuga muti ikipe y'igihugu igomba gutsinda uyu mukino mu Rwanda muti turi hano amahirwe cyo nemeza cyo yewe ndemeza yuko ikipe y'igihugu yitwaye neza yanakiriwe nabi initwara neza kubera yuko birangaragaza ko umuntu w'umugabo wambaye ishati nziza nkwiriye ajya gutora blessing bikoreza ibitekerezo bye cyane abari fite ikiri kibazo cyo gutegura cy'uburyo bwe so bivuga rero yuko hariya ntacyo tubanenga ahubwo dutegeze wa mugari byo bavugaga tugiye imana bakazi nanga yes reka gira ngo dufate akaruko gatoya turi kumwe na Primus tukaba rero turaza mu kanya gato cyane dukomeze tugende tuganira turebe rero niwo mukino ugomba kuba ryari hategerejwe iki nibindi byose mu kanya gatoya tuze dukomeze tuganire namwe Latkinwera Primus. Primus muri bino bihe nekereza ko rwose ni sawa cyane. Buriya nk'abantu bo mu misozi yo mu majyaruguru nk'ari iwacu bana n'ubwo bakera ni ibintu by'amafrigo cyangwa nibiki. Bo baba barimo bakanywa buhoro buhoro kaba kagafutse kameze neza cyane. Majyaruguru y'u Rwanda ubwo duhereje icumbi cy'umuco w'intwari tukazamuka hano za Gakenke tukazamuka tukajya za Nyabihu Gatsibo ubwo ndi kuvuga igisata cyose kijyana nuko amajyaruguru se Gatsibiriyo oya aba Gatsibo mu majyaruguru burera aba Gatsibo aba uzaburera hafa aho eh ubwo reka tuvuge icyo gisata cyose kugenda ukagera za Rubavu tutageze ngo nurengera z'uburasira bwaryo bitewe na klima yaho niyo mpamvu ubona bikundira Primus yacu wacu ntibigondere mbera frigo cyane ko rimwe na rimwe ibintu byagiye muri frigo burya ku bantu bagira amasinesite si byiza bakavuga bati rero twebwe dufite umwimerere wacu w'amashyamba dufite yakimeza washyiraho nibirunga na yambeye hahora ukanywa umugani mushinga nahe gasosera niyo mpamvu mba n'umuhanga avuze ngo nkagukunda nkagukumbura shenge sinarota nkwangura bizi Primus we ni rero ni Primus ni gatete turi kumwe turimo turaganira ku ikipe y'igihugu yacu y'umupira w'amaguru ha ni feyo tutoroshye ikomeye ubuyobozi bw'igihugu cyacu nabonye buri gukora ibishoboka byose kugira ngo huye turebe kagira ama hoteli ashobora kuba yajya ku rwego rwo kwakira aya ma ekipe kafu itegeka ntagisaba ko buri gihugu kigomba kuba gifite byibuze hoteli eshatu zifite inyenyerenye mu mujyi uzaberamo uwo mukino hafi y'ikibuga ikibuga rero cyacu tuzakiniramo ni ikipe y'igihugu bayiturumbura mu kibuga bayimena amazi amashusho mugenzi wacu ngabo hariya ikotonu ikipe y'igihugu y'u Rwanda yagomba kwakira uno mukino mu karere ka Huye ikibuga nyirango kugeza kuri ubu ngubu ntabwo kafu irahindura kwa fana Claude kwa kuzi ikipe y'igihugu butumwa afite ni ubu ubabwira ni ubuhe fana turakomeza turebe ku mateleviziyo wowe nk'umuyobozi w'abafana hari igishya wenda waturusha bimeze bite ngira ngo hari cyumvikana cyane cyane yuko ari abayobozi ba kafu ari abayobozi ba FIFA ngira ngo bavina mu nama ikindi kigaragara nuko ukurikije hoteli boni konsiringira ngo cyane cyane rihuye ntabwo bavuga ko atari iri hoteli yakwakira abari abakinyi ba Bene ikizere ngira ngo uko mbigiye ku giti cyanjye ntabwo wenda mbikuye muri ministeri cyangwa mbikuye ahandi hantu nkurikije kandi ni umubano mwiza wacu na His Excellency n'abantu batandukanye baba abiyobozi ba FIFA rwose hagubye kubamo kantu kwa diplomasi kubanye n'amahanga iyi Bene nk'uko ivuga yagiye kushaka iyo makuru kugira ngo imenye ko wenda nta hoteli hari cyangwa kuri kuntu ari nk'urwitwazo ndabona gifite icyizere cy'uko ikipe y'igihugu cyacu tuzahurira nayo ihuye muri iki cyizere mba ubuyobozi bw'igihugu ndetse n'abashinzwe umupira hano bafatanyije n'ubuyobozi bw'igihugu kuko nta kuntu bavuga mu gihugu kimaze kwakira inama ya FIFA tubuze hoteli kandi ukurikije koko usibye kugorana hari hantu twakiriye amakipe menshi twakire za
za Ethiopia twakiriye amakipe yavuye muri Tanzania za gutira stade twagiye Stade ya Majyepfo wenda ntago namurushanwa mwamwe ari gukurikije dukwakira kwacu haje abantu bavuye muri hari namwe twabonanye hari mu muntu ufite nka Madrid ngira ngo mu South Africa bugeze kuzaje gusuzuma ikibuga hari yavuga ko ari sawa kandi byose mu report arera no ku mahoteli akagenda ariba inkurikiza amaraporo bagera batanga akurikiranye basanga bibe bina trotari niyo iyo bene ari no kujya kwisubiza cyangwa kundi kuntu niba twa twagarutse bashobora kuzabyego nyuma ya match iri gifite kizere ndumva afite kizere rwose sizo kiba ariko ndagifite ati afite kizere Claude urumva ko ari muri diplomasi Claude ni mwanya n'amahanga ni mwana mwiza urwanda ufitenye nabo bayobozi ariko icyemezo bagifashe banavuye I Kigali na Sri we nta munyenge ufite uriya no mubiru ura no mubiru nabo munyenge zirahari yego yaje munyenge zirahari kuko nka nyuma yuko iki ni ikintu ministri w'intebe yavuze ko tuzakirira imikino I Kigali yego uko yavuze hashize imyaka ibiri abivuga we hashize amezi 10 eh nyine ndi kuvuga kuvugurura ama stade utekereza ko kuba umukino wa Senegal tuwakiriye Dakar dukinye na Mozambique South Africa niho yakirira nayo utekereza gute ko nyuma y'iminsi 4 5 kafu kuba yandika ibaruwa ikayohereza Kigali kumukino muzawa inono ikanategeka n'ikintu gitangaje ntabwo igeze iduha uburenganzira bwo kuvuga ari nacyo kintu ngira ngo na Ferwafa yahereyeho ivuga ko itabyemera yavuga iti nibyo reka twemere ko wenda huye yanzwe ariko se kuki utatubwira ko tugomba kuguha hari ho gukinira kuki dutegeka gukinira ko gukinira muri buriya Claude nibyo no ngiye hano Claude namufata nk'umunye politique kubera ko ahagarariye kwebwa abakunzi n'abafana n'abakiwe umupira amaguru ibintu byose bigakora ngo yemo politique arimo politique ariko nkatwe nk'abantu twe turi kuri tapi vert turi ku kibuga mbona nubwo twakinira Kigali nibyo nifuza nk'umukunzi w'umupira amaguru kugira ngo nzogeze n'uwo mupira nkureba ikipe y'igihugu igiriza avantage z'abakunzi ariko nanone kibikuraho amakosa yakozwe cyangwa arimo akorwa mu mupira w'amaguru n'abashinzwe mu mupira w'amaguru ni ikintu cyo gukosora kubera ko iyi avantage ibi byose birimo erega ibi biri mu mutwe wacu twebwe abafana biri no mu mutwe w'abakinnyi uwo muntu duteze uwo musaruro nawe ari kubibona ku mbuga nkoranyambaga ko umukino wo kwishyura kugeza kuri isata arabona ibaruwa imwemerera ko reka nsoze biri mu mutwe wabo bakinnyi kandi abakinnyi bo dushaka uwo musaruro so ntekereza ko ni ikintu cyo gukosoka ni ikintu cyo gukosoka hari amakuru ko u Rwanda wenda muciye mu ijambo gato no kuganira ni mukabari ko u Rwanda nubwo ngo turifuza gukinira mu rugo kuko nibyo binatuha avantage biduha amahirwe menshi dukeneye kujya muri kane dukeneye amanota atatu burya avantage ya mbere ikora muri Afrika iyo uri mu rugo nange twagize n'amahirwe njye kumugora na shimira Joshua Bondo umusifuzi international wadufashije w'umunyabotswana kumugoroba iyo ashaka ari penalty nka zingahe yirengagije akajya agira gutyo ntekereza ko iri avantage ifite mu rugo uri u Rwanda twebwe tuza kuba turi kuri stade Huye iyi match twari kuba twayibonyemo amanota atatu U Rwanda rurifuza gukinira hanga ariko bidakunze amavubi yakongera kurira indege agasubira ikotono ariko se byahura byahura n'imisi bishoboka none turebe none nawe two kureba wenda kuri gusa yaba ari skandali yaba narenganyijwe none niba ni urugero niba cyangwa wenda ano mashusho twabonye burira indege bazi Kigali kireka bataje Kigali oya aje Kigali yacirome muri Togo yes. Afata indege ye abacisha Addis Ababa bazi Kigali bazi Kigali bwo no tu ariko jari nimutekereza makantu ko twakiriye ko ariko bari abayobozi bazaza na twakiriye kongere ya twakiriye kongere ya FIFA ya 2023 Kigali isi yose iri hano ibigo by'umupira w'amaguru bikomeye ntago mubona ko naka kantu karimo nk'ishyari ukuntu kafi hita ifata icyemezo harimo rega abantu bamwe badashobora kwishimira ko hari n'ibihugu bishobora kuba ariko kubona wande ngiye burya ngiye naho ngendera ku marangamutima nk'uko umufana yabitubwiraga witwa Claude ngendera kuri fact kafu wa n'amabwiriza ntago yanditse tuvuye I Kigali ndabyemera ariko nanone
hari akantu ngiye mu mukunzi w'umupira w'amaguru mu Rwanda ngiye hari giye nabibonye mu ishyari ukuntu idashobora icyumweru kimwe ishakwa kwakira icyo kirego igiye ita iteraho kashe igiye tivuga ngo umukino wo kwishyura uzanabera aho ngaho na siri aho ngaho ubwo aho tugiye guhuza uzima tugiye guhuza ruvuga ngo ari amakipe yaje ari mu Rwanda kandi bizi byaje muri CAF bababwiye ko nta masitade bafite urumva ayo makipe y'ibindi bihugu bababwira ko nta masitade bafite bababwiye ati muzajya gukira mu Rwanda nyina utura n'abakodesha nyina ngo mbizi banza ari miliyoni zingahe banze numvise simbizi ari kubanza ari nka miliyoni 25 cyangwa 10 so urumva navantaje n'umuntu amafaranga abaje hano wacu ndetse n'amahoteli gusa icyo demera Ethiopia yakiriye Tanzania yes kwatije kimwe ya nagarushanwa rimwe umve ni shane ariko nako icyo demera ngiye kuri Rwanda ntabwo nemera ko ikosa ntabwo n'icyo riba ariko siremera ko nikosa yakosorwa ikosa kuko nurugero wenda ari experience ubona urabona nko tugarutse wenda wenda nurugero wenda hari ibintu byigeze kwa kuri Rayon Sports ijya bya bintu bijyanye na ma televiziyo twebwe twagomba kubona ibihumbi 130 ijana 70 kugira ngo cyaje no tubita 70 by'amadorari tubona 150 kugira ngo ibyo byaje nyuma yaho uravuga ati amafaranga asigaye hari ama TV yaje gukamera urumva nibiki byose birya nimwe mu ma brand mwambaraga ku kabutura kandi ateme mwarabe ibyo byo byo n'ikibazo byaba bishaka amafaranga 10 na kibazo by'amadorari ariko amanuza bacaga 40 hafi 30 ari ama 40 kwerekana imikino kwerekana imikino icyo nakwemeza cyo gusa nuko navuga ngo mu gitwara vuga ngo kosa siyo kosa ni kurudia kosa nuvuga ngo nibi bigenze gutya bigaragaye kwihuye nta ma hotel ahari tugira imana ibi ngibi bikemuka nimara gukemuka ariko ubwo birumvikana ko abashinzwe ibikorwa remezo bahita ariko ku ruhande rumwe kafi ifite ukuri uruhande rumwe kafi ifite ukuri reka twishyire mu mwanya wa Bene kuko Bene kuba yakinira iwabo cyangwa niyo yakina n'u Rwanda yakinira n'u Rwanda mu Rwanda na avantage kuri we sa avantage ku Rwanda wishyira mu mwanya wa Bene ariko se kuki Senegal ni urugero wena nuko itari yaza kuki yabaye flexible kavuga Senegal yagize atwakirira wa flexible nago iraza urumva Senegal nago izaza Kigali oya ishobora kuza makuru batubwira niba byaravuga nkweho amakuru abayeze batubwira nuko izatwakirira Kigali urumva birashoboka ariko tubwira ngo nasiri iryo shari ikibazo dore iryo shari yashoboka oya iryo shari yashoboka rwose ene bareka nkubwire ishari baravuga ngo ni ishyano nta n'umuntu waryifuriza undi nta n'ukuntu ripimwa ku buryo nakubwira ni wenda ikihari ni ishyari igihari ibaruwa ya kafu neza tuko yibonye wenda na nyuma niba za Robert Ngabo ndetse n'abajyanye nayo n'abajyanye na nira kipe bazabirika no hanze ya stade urumva hari abakunzi bari hari abishuti zanjye bahize bavuga ati se abo bantu barekarama reka tubeke na hano iwabo abantu bararukwameza urumva rero oya hoteli Rwanda rwabagamo ni nziza ndavuga nyine iwabo urebye hoteli ishobora kubera ko wenda barayubatse hafi oya hoteli hanze mu muhanda ntabwo bireba kafu kafu ikigusaba ni kimwe abakinnyi banjye bacumbitse abantu heza icya kabiri bakinire ku kibuga cyujuje ubuziranenge twebwe mu Rwanda ikibuga cyarabonetse ariko hoteli zari zitaragera kuri urugo rwego reka twizere ko imirimo ikomeye ikozwe muri iki cyumweru kugira ngo tubone hoteli ziri ku rwego rwifuzwa na kafu yacinywe n'izamba ikaba yatureka tukaba twakwakirira ariko nanone ntibitubuza kunenga ari nacyo kintu ngewe kuko nk'ubu muri Beni bari kwibaza bati u Rwanda ko rwatashye urumva rurashaka gushyira pressure kuri kafu kugira ngo irwemerere kwakirira iwabo ese kafu izakorera iryo kosa ese wa mugari rwa rwataha gute batabizi niyo mpamvu yafite icyizere nanjye niyo hantu mpamvu icyizere kuko sinumva ko wakwiperimeta gufata ekipe y'igihugu kwikoresha izo ngendo ayo matike n'izo ngendo yewe reka reka tuzakomeza tumwe kwikorera niyo tutakiri hariya niyo batujyana hano niba dufite muri Beni ahunga ahunga aho niho u Rwanda narwo rushobora kuvuga ntidushaka muri Beni turakodesha imbaraga turi muri Esafurika turi bihugu bimwe ntituze kwibagirwa tujye wenda za Tanzania usigaje ubu deja usigaje iminsi ine yego usigaje iminsi ine ariko nari twese twa tushye ku munsi w'ejo kwa gatatu ntacyo no kuza ni iminsi itatu kwa gatatu kwa gatatu cy'umwe uzaba kwa mbere iminsi itatu zaba kwa mbere birasaba ko byibuze igisubizo tuza kurara tukibonye cyangwa mu gitondo kuko none aha hari Bene yahawe ibaruwa ubu Bene yahawe ibaruwa yibwira ko umukino uzabera hehe ikotono umukino uzakinamo n'u Rwanda
Bene ishora kugubwira iti cyeze indege ntazo twafashe twarabihindiye kwagize ngo reka twizere ko anyway idossier yaturenze idossier yaturenze nta makuru tuyifiteho reka dutegereze turebe no dossier nimara kurangira tuzabwira abantu icyavuyemo ariko turifuza ko umukino w'u Rwanda wabera hangaha ihuye abanyarwanda ngira ngo Claude cyo basabwa aho turi hose n'ukomeza gushyigikira ikipe y'igihugu ushobora kutashyigikira muri stade ku mbuga nkoranyambaga twandika ubutumwa bushyigikira abakinnyi abantu bakabatera morale nabonye comment nashaka kugarukaho ziti wenda abantu bamwe bashora ko arimo gucina igikipe y'igihugu simba arimo sinanabizi sinumva n'inyungu babafitemo gucina igikipe y'igihugu ariko nk'abanyarwanda cyo dusabwa no gusenyera umugozi umwe byibuze kuri ino kipe bari mu kibuga eh twabigira mu kumugani w'inkwavuga ngo nkifite icebe ngo ari ibyo kwituva ngo cyagicebe cyayo ntago mu bantu miliyoni zigeze bavuze ejo ni ko tugiye ku 14 ngira ngo 16 na hafi 14 ubwo ntago twabura muri rero umuntu udasobanutse ku byabo babanga mwabo banga mwabo ariko icyo nziko nuko usibye n'abanyarwanda n'abakanasiyonete bose bagiye ku Rwanda rwacu rwatsinda kuko iyo tugiye hariya ni idarapo y'u Rwanda izamuka ubwo rudakigira u Rwanda yaba wenda afite ibindi ashaka ariko gusa tugize imana wa mugani nko mubivuga cyane cyane nigeze kuva ntabwo twabirenze ngo yagiye kuva na ministre abikomozaho cyane cyane nka mwitangazamakuru twese dufashanye ko buriya mu butegetsi bwa kane ni ukuvuga ngo buriya nasiri nk'ubu tuba tuganira gutya aricyo bita debate ariko debate tuze kwitandukanya no kuba umuntu atabakuri ikipe y'igihugu y'abantu baganiriye bicaye gutya ndumva twabyise nakabaye tubyite no muri debate mu buryo busanzwe ushobora ati mutoza bitewe n'urukundo mutoza ntitwumvikane ibi yakoze ntabwo ari ntabwo bava kwanga igihugu kuko ni demokarasi iri kuganira ariko rero twese tuze gukora umwanzuro uvuga ngo n'ubu bitabyemera nyaho gutya ariko twese twifuza ko ikipe y'igihugu yatsinda kugira ngo turebe aho tugera nta muntu n'umwe utababazwa nuko umukuru w'igihugu cyacu ari gushyira ingufu zikomeye cyane mu mupira w'amaguru tukaba nta muzaru dutanga twigito dusabwa n'abari kongera FIFA arabivuze ngo ni homo waka twese dufite n'abanyarwanda dufatanyije abanyarwanda sport n'ubuzima bwabo uvanga abanyarwanda mu byo bakora sport iri mu buzima bwabo bwa buri munsi rero tugomba kwishyigikira rwose dusaba n'abantu bakiri kubyara abana n'iki gihe araba nibageje urumva twese nawe nakutavuyemo na Jarike urumva twese n'umwana navuka ku myaka 3 ajyana tubwigisha umupira ariko umuntu nakabwiye umuntu nakabwiye ariko rudashyira ibibazo ku bandi mbere abamuyobozi w'umuturanyi ushyiraho ku bandi aho cyo mu kinyarwanda mu kinyarwanda baravuga ngo ntugahandura umugogo uri mu jisho rya mugenzi wawe utarahandura uri muryango oya buretse gato buretse gato aya ubwo nawe situwimi umva icyo kibazo nawe twemeje uyo wemeje oya ariko umugogo suka Waya wese n'abagogo dufite twebwe. Warashaka guhandura ikibazo cya Jarike nawe ariko adabanje guhandura iki. Anyway nta kibazo reka twizere ko Nasiri n'iminota yatugendanye. Isuzugura mukuru wacu. Eh nawe twamugira. Eh n'indi natwe tubikora. Bose. Ubwo nkuko natirimo dujyarira amavubi rutayizamo. Sinamwomba kuvyara yuko wakoze ubukwe. No buryo bwose bushobora gupfa kuba. Aya ndacema amategeko twe gara turi mu mategeko. Tukagura abantu batayizamo. Nabonye umuntu ahita ajya no kwirega ko kanya. Nawe yaje undi muntu waritse ibintu bakavuga ati kuba nibwo ari butu kagura abantu butu ko butari mu. Anyway reka ngira ngo tugenda tugana ku musozo minota ya tugendanye. Duterane hano bateranye ni ingaragu. Hari umugabo wamperekeje ko mureba kuri witwa Thomas nawe nuko. No no. Ni ingaragu ufite babiri. Oya ntago ari ingaragu. Urabona ko ni igikwerere. Ingaragu imaze imyaka mu Buhinde rwose. So anyway reka tugendanye na muzi yere tugana ku musozo tubwire abantu ko rero Primus National League nago muri no weekend irimo gukomeza no kwera ko amakipe ari mu mikino y'amakipe y'ibihugu ntago abakinnyi bari mu maklabu yabo ubwo bitumye na Gatete ahumekaho neza gato ya mino mitsi ntago yaramerewe neza urabyumva ariko kuzijyana kubibuga iki se iki so ariko ntago amakipe arimo kubura gukora imyitozo aperi yasubukuye imyitozo niyo kipe ifite abakinnyi benshi mu ikipe y'igihugu barindwi ariko bari mu myitozo bamaze gusubukura imyitozo Rayon Sport yo nabonye no muri APR FC APR ifite match na Mukura ku munsi wejo ndakeka na Kiyovu Sport nayo ifite match na La Jeunesse na Vision ndumva na Bugesera na Bugesera Kiyovu Sport na Bugesera ni imyitozo rero Rayon Sport yo ivuye mu rugendo shuri no mu gutembera n'igikorwa cyiza cyo gufasha abarwayi mu karere ka Ndabwira ko ira kipe twakirinye yitwa ku Kibuye n'umva ngo ndumva ngo cyangwa ikarongi ni ikipe ikomeye cyane Rayon Sport itsinze ibitego bine n'uvuze bitaravuzwe ni ikipe ikomeye cyane yarimo bakinyi bakomeye
ariko noneho twanakibonereza mu karere ka Karongi k'ubukerarugendo. Ubona ko byari byiza abantu n'igikorwa cyiza rimwe na rimwe mu bihe nk'ibi abari umwanya wo kugira sosiyale amakipe akagira sosiyale ari ya sikuri mize ya Karongi ari ku bitaro deja hari no house stade twa gatwa nta foto ya Corona ari kubukinara ngira ngo oya nagira dere ngo yakoda ari gufasha. Iyo gukira twabaye tuyihoreye dushimira cyane kandi n'akarere ka Karongi rwose n'ubuyobozi b'ingabo rwa polisi bakiriye siporo nk'ikipe y'igihugu rwose. Oya ubaye kwibuka ko wajeje mu Mavubi wowe. Nibyo bitaza kuza nanjye ni oya ariko ibyo byose ikabura mudi niko so ngibyo rero amakipe arimo arasubukura imyitozo ari mu myitozo itandukanye naje gusanga ko kwa mugabo akeneye umuntu. Iyo bari buri kumena ibintu buriya bavuga tukeneye umuntu. So Kiyovu Sport nayo ifite umukino wa gishuti yasoje neza itsinda ikipe ya Etincelle ibitego bibiri kuri kimwe. Ubwo ngira ngo nibyo ngibyo n'andi makipe za Gasogi uyu munsi nabonye umusore Trésor yasezeranye. Trésor agiye kurushinga agiye guprofita muri Notre Dame International arushinge. So nibyo ngibyo rero ubwo mu kabari kacu abantu banywe Primus irahendutse iraryoshye isa neza. Ubundi twongere duhure muri Primus Batok mu cyorogeza. Twongere duhure bamenyemerere bayunywe. Nshimira n'abantu bategura ubukwe weekend ubukwe yageze nabo basezeranye ko bamaze gusobanukirwa no kuzana Primus mu birori byabo. By'umwihariko abajyaga babangamirwa no kwicupa rinini ribagora kuri terura badafite imbaraga nk'abageze mu zabukuru n'abana babari. Bose babakoreye icupa ritoya ari ryitwa Norris. Mu bukwe ubwo duhurireyo buri bukwe nyoboye nisezerano ko nta kindi kinyobwa ashobora gusoma uretse Primus yacu iwacu. Uretse Primus yacu iwacu. Rero na Slim Aolo wakoze cyane wakoze kwitabira utumire bwa Primus Batok wakoze cyane wakoze kandi cyane president w'abafana b'Amavubi urakoze cyane na DC bamambure b'Amavubi kandi turifuza ko urwanda ukinanga ya fan club y'abanyamakuru izabihari kugira nayo ifatanye n'andi fan club y'amakipe atandukanye ndetse n'abandi bafana bazabaje gukigira ikibe igihugu kugira ngo turebe ko twakuramo bene. Axel yakoze cyane Fidel ndetse na Saidi bakoze kudufasha kugira ngo dutunganye tunabagezeho kino kiganiro cyacu cya Primus Batok mukurikira kuri TV1 Rwanda buri wa kane kuva ku isaha y'isaa 12 kugera ku isaha y'isaa 4:00 ndetse na 6:00 ku isaha y'isaa 12 kugera ku isaha y'isaa 6:00. Mukomeze munogerwe na gahunda za TV1 Rwanda.